Ukuntu bimeze twagiye kuri ribu noneho tugeze kuri ribu ribu nyine batubwira ko irangamuntu ye yabonetse y'uwacu nyine Eric wacu turatsinze Eric umuyobozi wa ribu niwe watubwiye ko irangamuntu ye bayifite hanyuma papa wacu papa ubungubu nyine n'ubu tuvugana tumaze kuvugana ari kuri ribu yasubiye kuri ribu bagiye gufata kumupima DNA ngo bapime n'iyo mibiri yari aho ngaho nibyo barimo ubu tuvugana rero avuyeyo ariko n'ubundi ntago uwo muntu yigeze abana na Eric ibyo kubana byo ntabyo pe urumva ubwo nituganira nyine nzakubwira byose tuzaganira byo kubana n'igihe nkubwire n'igihe twamuburiye n'uburyo twamubuzemo naho yari ari ku buryo ntaho bihuriye no kubana n'uwo Kazungu umugama nyine uba wihigira n'iki yari n'impfubyi yari asigaranye vihe naho asa nk'aho akuze abura yagiye kwihigira nyine burazagera mani tugahura n'icyizere ngarahari naho umujama amakuru y'umuntu wagize waho ngaho mu busanza n'iki amakuru yaduhaye shobora kuba ngo yaramuhaye ikiraka ngo akamufasha gucukura kino kiboro kiriya cyoro bya bindi by'akazi nyine bakamufasha bagakora akazi ngo bishoboke yuko kuko niwe basanze hasi we yahereyeho nawe bamusanze muri kiriya cyoro niwe wari uri hasi baba we uri kuva niba barangije gucukura niyo muntu yahise ahera kuko papa siwe ko ari ukwica ababebe uri kumva ubwo wamufashije aho ngaho ashobora kuzarabura yanarabura gahunda zanjye ntaranazigera aribwo ntizitangira ubwo yahise amwica mana yari umuntu nawe uri aho ngaho wihorera wisekera nyine ufata abantu bose kimwe umupeti nuko twamubuze turatuza babimenye njye Kazungu nkigera ahangaha narahamusanze ariko ndumva nawe nta gihe kinini ahamaze nk'imyaka ibiri gutyo ariko njye mubona namubonaga ari umusore utambuka agenda nta muntu yavugishaga ariko yakundaga gukina n'abana namubonaga nk'umuntu udafite mbese uwabonaga byiberaga mu rugo cyane nta nubwo nari nzi ko ari n'umunyarwanda njye nabonaga ari umuzungu nyuma nibwo nagiye mbona nkumva arimo aravuga ikinyarwanda yahindura akavuga izindi ndimi ariko mu buzima busanzwe sinakubwira ngo yakoraga akahe kazi cyokora akazi ko haragaragaye akazi yakoraga ubwo nuza hari akandi yakoraga ubwo rimwe na rimwe twajyaga kumva tukumva radiyo iravuze ariko ikongera igaceceka ariko mu gihe tubimenyeye cyane twagiye kumva twumva umukobwa umwe yarirukanse amucitse inshuro ya mbere ansanga mu rugo yari yamuziritse amasinga amaboko no ku maguru ariko yayaciye ari kubona ko aziritse n'ubundi yambaye ubusa uwo mukobwa yampingutseho mu nzu njye nkimubona nagize ngo ni umudayimoni kuko naranikanze cyane umukobwa arambwira ati mpisha baranyishe Kazungu we ntiyatugezeho ariko yaje amukurikiye arimo kumwirukankana umukobwa yambaye ubusa ariko icyo gihe nabwo twaratabaje bamutwara sibo twabuze umuntu n'umwe dutabara undi mukobwa wa kabiri nawe we yari yaharaye ariko bucya mu gitondo yamwambuye telefone n'amafaranga yari afite kuri konti
yari yamukomerekejeho yamukubise ubona ko umukobwa yangiritse kuko yari n'inzobe ubona afite ibikomere mu maso yamuri inzara yamunize cyane yabyimbye umukobwa nawe twaramutabaye ariko nabwo tugerageje gutabaza ubuyobozi buturi hafi nta kintu badufashije n'ubundi batubwiraga ko arinda yazaje kwa Kazungu ntago ari ibintu wakakira mbese kubyakira ntago byoroshye ntago biri hafi ntago biri hafi nk'ubu ngubu ari nk'ibishoboka wa mugani bakazamuzana mu nteko bakamuzana bakazamuka ati akaba ari twe tuzamumucira urubanza kuko ni twebwe yahemukiye uzi kugira ngo umuntu akorera amarorerwa aho abantu batuye ubona ngo ni umuntu naho kumbi uri kumwe na shitani hari umukobwa umwe muri abo batatu ari nawe wa nyuma duherutse gutabara umukobwa yaratatse yatatse rimwe twari twicaye hanze noneho twumva aracecetse arongera arataka cyane arataka cyane nibwo ababyeyi bamwe bavuze tunyamara uwo muntu Kazungu ari kumukubita nibwo twamanutse dusanga umukobwa afite umuborogo mwinshi cyane dusanga ari gutaka bari kurwana Kazungu yahise asohoka araza aratureba aririmba mu giswahili indirimbo y'Imana atwereka ko nta kibazo gihari noneho twumva nyine umukobwa yatuje asubira mu nzu abwira wa mukobwa aramubwira ngo nukomeza gutaka abona abantu dukorana baraza bakwice umukobwa nawe arakomeza arataka tubwira Kazungu nti Kazungu wafunguye ko twumva umuntu urahari gutaka cyane Kazungu arabyanga nibwo twateye amabuye hejuru y'inzu cyakora uwo mukobwa yari afite imbaraga arangije amurusha imbaraga afungura umuryango wo mu gikari aramucika aca mu miyenzi nabwo Kazungu ntiyanyurwa aza mwiruka hanamutuka cyane umukobwa nibwo yadusanganiye turamufata ko yari afite igihunga cyinshi cyane yari amaze kumufatiraho umuhoro kandi uwo muhoro yari awutunze mu nzu iwe hagati aho hari umwana w'umuturanyi hano mu babyeyi twatabaye uwo mwana yari yaramuhigiye kubera amabuye twateye hano hejuru Kazungu avuga ngo azaza gutwara uwo mwana bita Diane nawe ngo amugirire nabi nuko twateye amabuye hano hejuru kandi abivuga yari ari kumwe na mutwara sibo bicaye ahantu mu kabari bari kumwe twagize n'ikibazo cyane kuba Kazungu yaragambaniye umwana bari kumwe bose bari abagabo batatu n'undi atuye haruguru hano akagambanira umwana bari kumwe.